Uvuge rwose, njye nakubise Doniyeni, urukumva? Baburetse, baburetse. Ibyo kwirirwa urwikakasa si ni ibiki? Urakandi masore. Ntawe dushyikishije uru rugi wawe. Yewe data we! Ariko amafaranga yanjye, ndampa amafaranga. Uzabaze, uzabaze nta Ndaje mu nzu, nje mu nzu, mpa amafaranga ganje, mpa amafaranga ganje. Sura ukureba, sura ukureba, sura ukureba nyine, sura ukureba, sura ukureba. Ariko Yewe data we, sha warishe, ni ukuri amafaranga ndagaguha. Yewe data we! Uducafu twose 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 cyangwa ugiye turi mbone twamanutse ariko nisize. Bari gutwaraho. Mbese kuri kubisikira. Wowe uri kubinagara ntabizagaruka, aba nibo batuma umuntu akora we. Akirajyana we niba akirajyana n'itwara. Kigoma umwana bagihaye Mariya. Akirajyana munini. Shyira ku ruhande, ara ku ruhande. Yego bose. Uri gukorera nabi. Rero gutya. Mu birenge urwaye n'umutwe. Mbese kuri gutera kuri mugenzi wawe. Ubona se bababitse. Bakure kuko ibintu biri gutera imbere kuko. Rebera hano kiri kubisabisa. Kandi umuntu yagira ikibazo. Mana, gukorana n'aba bana, yewe. Umva, ndakukora ko kino kintu kiri mu mwanya wawe. Iki. Bajya baravuga ngo ni mwe kabiri. Shyira ku ruhande. Mumukate, mumukate, nicyo kiramukwiye, nicyo kiramukwiye. Ntabwo nakongera uzi. Nta kibabi se mukuraho n'igihugu. Ibi nari gukora ni Rwose reba ukuntu Tugiye kudushira ku reba nkengero. ukuntu ngize ubu rero wabisobanura ukuntu uri kugira ujya umenya ko nawe nicyo biba ngombwa. Imiryango z'iwabo. Uratuma nza mu mazi, ninza mu mazi turabona. Oya, ntuzamo nawe, urakora akazi nk'ubusanzwe. Oya, nako turagufasha kugakora, nako Byose ni ibica, byose ni ibikure. Yaguye. Reba nk'iki ngiki, reba, reba kino. Rebera kandi nawe rero rwose naje ntazakwica kanora kure hano. Mukore, mukore, mukore kirangiye. Ubona ari kurwana nabira. Mukore rimwe ntabwo mubone bahagarariye mukagira ngo mugiye gukora ntabwo mwize ko mukaje mugenera akabanje bavuze ngo baguha icyizere cyo gukorera kampani kuba mu mazi. Mukore, ukuremo vuba ubucafu bwose. Ariko gashumari ari hehe? Ubonye ibintu bose akoreye uriya muhungu. Dore dore. Nibyo muri kuvuga sha. Dore umuvi. Kiramukoresha we ntiyazana kwica. Mukore, mukore. Wakora ibyo urakora. Mukore ibyo mwibyo. Agiye kuba duhagaritse. Reka ndeba ariko baragusiga. Yibagiye kubicara we. Zawamu zawamu kuko duturanye. Mfashe ari ishaza. Ko atakiza gukora. Uramuzi. Ako mubonye naje jido nkubise murayibonye. Iyo Ngendeye kwirira. Tatanga amagaza ka. Gira naki. Abayigize agasurubenge. Kumagarikira. Kitagucika ariko ntikigenda, turahembwa gute cyagucika? Wagira amenye icyakuzanye kwareka kuza kuba uri kuwaye wawe hano gutya. Kandi ni mwe birukanaga. Ikorere, twikorere. Dati nayo uri kugutera cyane. Ejo bundi nagiye kubona mbona araje aje muri Kigali. Nabatumye gukora, nabatumye kuganira. Twebwe turi gukora. Mushinaraye mu bikisi. Twebwe turi gukora, tukora nta Mwe muri amapoto bamanika insinga, mugira vuba vuba micafu yose mbona. Nari n'ababyeyi bose, nari n'ababyeyi. Uratubwiye. Ni ababyeyi ngo bakore baraga. Yihagarariye. Wajya kubwira ngo ukore warangiza ukabira ibintu bite? Ni ababyeyi. Mugira vuba vuba. Mukore mwana. Dukore dukore. Mva mukore. Bose kandi nawe wimenyekaza ibyo bikoze ariko dukora kugira ngo. Umva nyine bose. Uzaba kiri kukureba. Mube muhagaze aho ngaho ariko. Nyireze mudateranya tubahembe. Uriri niwe mukozi mu witwaye nabi twamukata amafaranga agera mu 4000. Kubera ufite ibyawe asigaye tugende tubahembe buri umwe wese mugeze uko yagiye yitwara muri uku kwezi cyangwa se muri iki gihembwe. Ko kuri Nawe ariko utuma abakozi bakumenyera. Ujya. Wanese wakora uri kunywa igikoma umukozi akakumva. Nimba ubana na Ni nawe utuma bansuzugura. Nimba ubana n'abakozi si ngombwa ngo ushyire mu rwego ruri hejuru gusa ubishyize umenya ngo aka kazi niko kazi keza. Ku buryo umukozi yaza agafata igikombe ngo musangire. Bikantwara iki umushahara wanjye winjiye? Wowe sinzi. Iki cy'inzani ntabwo tuzakorana ngo bive. Na ego. Ntawavuga ariko. Mumanuke hasi. Simuhagarare hejuru na hejuru namwe muhagarare. Mumanuke hasi. Mujya kwicara hariya mu Ngo mukecuru. Mutonde umurongo hirya. Mureke ko musubire inyuma ariko. Njyewe ndahamagara mu kayi muri kurebe. Imbere sinjye wa mbere. Basubijyana. Mu kayi muzi naranditse mereye kuri iyi. Bose bagifata mbere. Amafaranga ni kugana amafaranga n'ubundi ibibazo biranyishe aga mituweli gabuze hewe ndasanga barangije kuyagira. 15. Yose narayikoze, yose narayikoze. Ya, ya. Ariko ukaswe n'iminsi 2. Nakaswe. Witwaye no nabi. Wanize umuhoro wankatishije. Wanize umuhoro wankatishije. Gabanya umunwa. Yego mawe. Do, ma memba nta. Aho ukase hehe? Aho ukase uri kuvuga ngo baragukata. Mureke amatwi manze babwire ukuntu gahunda zimeze. Uwo bita Liliane. Riri. Mugiye ku ruhande Wowe. twamenya amafaranga turaguha. Hagarara hariya. Wowe byaba warangije gukora. Bita Gashumari. Mubara bari hano. Wa munguru muremure uresha n'usanguza. Umwe muremure ukunda kwambara igikoma. Warwana na rwemeraga ruzi gukora. Shamuga kuba kubafite mutuhe twigende. Nazi unyibutse tumukase. Aha. Mugira akabazo. Mukecuru. Okay, mukecuru. Haguruka. Mukecuru rero mu minsi y'imbere bambwiye ko wamwanjije ariko ntibyanezeza. Urangarurira? Urangarurira? Inote ya 2000. Vuba vuba. Uwo bita Liliane. Liliane. Wanga amagambo ukanumva igihe uba wasakurije. Wowe ni inoti ya 7. Nyuma 7 aho ngaho nakoraga ikibazo makeya. Urya amavunja ariko ntayabonye. We Liliane, nagukase inoti ya 3 bitewe n'uburyo wagiye urasiba n'uburyo witwara. Ari nagufata. Bingahe? Genda va mu nzira n'abandi. Kandi uyu mukobwa muri aya mazi. Genda nayakoreye. Nayakoreye genda mujya muragira. Siyaka ari hehe? Tuje muri bakembe Siyaka ari hehe? Uratangiye guhembwa none. Udufaranga dukeya mwa ngo 7. None se Wewe uri kugura ikiwana. Mbaho wa mariba. Yego natwe kumva kiri kuza Wowe wigeze ukora. Wigeze ukora. Jewe nta hantu Urukeza urukuza. Oya, Mumpe 3 uyu nawe. amafaranga. Urwihage. We. Uyu musaza avuye hehe? Umva rata mwana Wakase wawe. inoti ya 2. Fata amafaranga ugende cyangwa Fata Fata amafaranga cyangwa uve mu byumba bifata amafaranga. Nawe ibintu Oya mukunda ndakwiyamye. Ndakwiyamye. Aho ngaho hashize. Muceceke niba mwahembwe mureke urusaba. Natwe twiboneraga. Yewe kandi nanga imbere. Ndagutunze sha murishakire amafaranga. Uretse twumve umusaza. Yego ndikumva. Mukaje kunyivangira mu Yego kazi rwose data. Kuko janirana. Yego Ntabwo nkuzi. Nta nubwo akoraga aha ngaha. Nyuma Waca uwo nguwo kubyaye warwana. Mva muzehe. Uwo kubyaye. Mva muzehe haguruka. Dore uko ureba. Ayo ndaya. Ubu ugabanyije urusaku. Uje kumara iki? Uje kureba iki? Ariko nashaka muri. Uri gufunguza. Oya oya. None byagenze iki? Cyo kubumvira Dore reba. Urikiye mu kazi kanjye. Dore. Warwana. Wacana reka tubanze uyu musaza. Wamuzinguza imbaraga zanyu. Umva. None Wowe ndi kubaza. Yes. Wowe kuzi ko uje kuntera bimeze Toka yako ya. None se baba bari kwiratana imbaraga. Ibyo byo kuvuga ngo none guhondagura umuntu ntiwajya Nyumva muzehe nyumva. Yego ndakumva mwana we. Uje kumara iki hano? Ndashaka amafaranga. Vuga vuba. None Siko sisiko vuga. Ndakubwiye ngo urongera ku Yego. Ariko reka mubwize ukuri. Ngambwiye. Ari gutuma ninda akaba agatuma batamba amafaranga. Agasoma. Wamubwizanye ukuri. Oya, mbabarira, Biramushansi. Mbabarira rwose. Genda gukoresha. Mbabarira. Uri kuzurukundo kandi. Bampara. Yego rwose barahise. Koresha. Uri mu biki? Banaragamba yemwe, ibyo barakora byose baragamba. Reka manze mubwire. Reka manze mubwire. Uzi umuhungu wanjye bita Gasuma. Umva sha. Aramucuze agasanga urukumbuzi. Ntari amafaranga yanjye nigende. Amafaranga ya Gasuma. Amafaranga ya Gasuma. Wose wayakoreye. Ubona Gasuma ari mufaniki. Ni umuhungu wanjye. None se niba ari umuhungu wawe? Ni umuhungu we ariko Ni mumwereke. umuhungu wanjye ngo mu mafaranga yanjye. Umva nyine mubwire. Reka nkubwire. Umuhungu wanjye namutumye. Noneho yambwiye ngo afite iminsi 14. Ngayibare urebe nimba atari iminsi 14. None ndakwiba. Reka bwamarira iki? Twarakoze dukora kera. Abo ngabo ntabwo aribwo twaje kuguhemukira. Gabare vuba. Nawe kwirigura uko kwibyimbisha ngo uri kunkubita. Uzakubitwa n'iminsi. Uzakubitwa n'iminsi. Ubeshe. Gira. Uzakubitwa n'iminsi. Maza mve we papa. Urama ngahe? 15. 15 ariko 10 na bingahe? Kenzeni ahembwa 10 urumva? Ubutane namusigayemo inoti ya 5 urumva? Umubwire yuko nanjye mwongeje 1000 ariko azakimba tuzagikuramo ubutaha. Nta kibazo. Ariko ibyo ngibyo. Kwanza mbere yuko nyaguha. Wowe uri kubona warakoreye 15. Manzi sinye none Uyu mumabuja washaka iki we? Egera hirya. Itonde nanjye Mabuja ko ari iki? Burana nawe bari barabona nawe barakongerera. Si. None Kwanza ndiko sinye arangiza. Oya nta sinye wampa amafaranga. Zana mu mubiki. Ngaho sinye. Bureta sha. Bureta manze nyabare ndebe nimba guzi. Aruzuye. Sinya sha sinya. Nyitondesha rugura urasinya. Kira mzee. Atakaza. Sinyira umuhungu. Bisaza byiki. Nawe ubundi se mwana we ibintu byo gusinya. Reka manze nyabike dore nta muntu umenyaga ngo bigenze bite. Mbese wowe ntabwo urayarya. Ayiwe data we Agiye nyata. kugwa wakintu. Baragosi nini wenda ugasumva. Ntatereka ndatsinye. Nta bundi gusinya. Ubwo buri gihe mwahereye. Cyane ratatsinye. Aya muswa nshaka gutaka. Karamusi. Naho ubundi dore. Sawa. Naho oshi ngira mu musanzu. Ntaribi. Ihute. Twamukase 2000. Byiki. Urafata Baba baba. Siyankubise umugeri. Cyarahinga. Urafata yafasha. Wowe uteza akava hafi no kunyugu. Twamukase 5000 mu kindi. Ako nanjye njya ngutekera igikoma neza. Ariko nanjye ntabwo nabyemera. Gashumari. Itonde gabanyijwe. Uri kubona amafaranga yawe yasinye. Bagazanye. Mumpereze nyine njye. Siko yavuye hano yaje. Umva rata wavuze se uzagabikuza ugame mumpereze ndagiye. Amafaranga gawe siko yagacakiye yagajyanye. Yaje yambaye ya sorori yiwe ariragamo Yayajaje. Ariko abantu mu ndavuze ngo dekurasha. Ngo amafaranga ngaje ngo byagenze bite? Ngo byagenze Data mwakoranye iki? Data mwakoranye. Yamurituye. Njye bapfuye mu buzima no mu maraso. Data wawe yakoze iki? Yanamukatiye no mu mutwe. Uyu nguyu. Oya ariko data wamuhembye yakoze iki? Yamukubise yamukubise. Usa nawe. Yamukubise. Aragiye. Yamukubise. Data wamuhembye yakoze iki? Isiko yaje. Data uramuzi. Yambwiye yo. Data uramuzi. Akagabo kagiye koresha nanjye k'ibikora. Aha. Baragayobeje. Nyogokuru wawe. Baragayobeje. Usiko yaje arambwira ngo yagutumye kwa nyoko. Ndagwaye. Kugwengera. Urumva? Amafaranga navunikiye muyahaye umuntu ntazi. Niko. Sha, muragamba. Sisi papa wawe. Muragamba bose rero nje mama amafaranga yanje, murampe amafaranga yanje. Wayamuhaye ndi kukubwira. Eh, murampereza naje mugambe ugiye kurwana. Manuka, manuka. Utazabona niyo ngo nuko ari njyewe bose ubahemba. None amafaranga ganje nawe mpereza ganje, ujaje kugamwishyuza nje ntawe muzi. Ubu ufashe uramuzi? Ntawe muzi. Data ameze ate asute bumbwire. Ni umugabo mugufi ukunda kwambara ikigofero. Ukusi. Wambaye iribaya. Wambaye iribaya rya nyogokuru Ngo wawe. yambaye? Yambaye iribaya. Uzi ko ari data we ayigama. Yagajanye, yagahitanye. Data. None nukumbaza iki? Nimufataga mwica. Gasomari, ubu nanjye ndaye ntetse umuceri cya ndabitekera sha. Data we sha Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ibamara imibabaro ikabatinyura. Ubwo ndasaba wemere ishimwe ngushima mwipfajya. Shada, ndakwica noneho ibintu wari utetse. Turabiganira nyuma, kamanze ngufashe. Utetse iki? Koranya n'umuceri. Ubwo muceri. We nabaga ari kutwihanura ngo ntabwo tuzi guteka. Noneho natwe turebe. Gutekeraho kuko ndakwica. Niko mbabwiraga. Gutekeraho. Gira naho baga bavuga ngo twe ntabwo dutekaga. Yewe we, none sida umuntu urakoranye. Koranye, koranye, ariko ushyiramo n'inkwi nkeya. Niba urashyiramo inkwi nkeya, hari igihe wagira ugasanga urabizambije. Yewe, simwe rajya nta mwahembwe. Yewe, uratse noneho, ariko data rero Ntabwo gushyiramo inkwi nkeya mwa. Kugira ngo umuntu aganire. Muri nkeya wakintu. Ariko dawe. We kuzizi ziriya muhata. Reba kuryoke. Reba urutoki rwanjye utawe. Nawe utangiye kujya tujyana. None se ntawe wabihaje mu ntoki? Reba rero nakubwiye ngo ndi kugira ngo. Kwanza mpereza amafaranga yanjye, mpereza nigendere, ubwo ibiryo byabo nabiye. Amafaranga? Mpereza amafaranga yanjye. Data we. Ubwo uranyokeje kugira ngende ubirye. Amafaranga ngo ndagagwa ntayo. Nyine zanjye. Arabaye rero, ariko rero dore kuri kinyamahanga aho utadutuma twishyura mituweli, ibindi ko biraza nyuma. Ariko uri gutanga mituweli, ibyo nje nta ngwaraga, mpereza. Yewe wa musozi wemeze wiyita Data, iki? ndi kukubwira mpereza amafaranga yanjye. Tunyokeje gushaka kugira ibyo byawe, ubwo buri wese Oya, uri gukora imanza ukoranye. Banza umpereze Oya, amafaranga nkoranyiriza yanjye. bamwe. Ariko turi mubi. Dushaka amafaranga yawe. Ngenda kubwira. Dushaka amafaranga. Yanjye. Data, ndakubwira amafaranga yanjye. Umva se, umva nyine. Wampereza amafaranga yanjye. Manza ushaka manza nikoranyirize inkoranyirize. Namara gukoranya utari wamaganje ndakuhwana. Data, ngo urutoki urasenya uri gukoranya nabona amafaranga se. Ewe data we, umva. Dawe. Narangiza. ngo uragiye. Urabagira bari gukoranya, ariko sha umva, wongera urebe ukuntu byagura ku buryo abaturanyi baramenya. Jewe ndagize gushiramo izi nkwi, wampereza ibyanjye. Utari kureba. Uri kuntera umuriro mu munwa, si ngo ninkubire mu biryo, ubwo nanjye Shogi. ndaja kurya ibyanje. Ngira ngo bwihorere iteka izo mbuga, kuko ndi kubona umeze nk'igicucu. Ariko da, nakubwiye ngo mpereza amafaranga ganjye. None se ingagi zirasize? Zirasize se uri kuziyoragura ukagira ngo ni ifumbire uri kurya? Intoki zirasize ngo mbimenye. Ndakubwira ngo Ariko noneho Bikira Mariya, wibuke ko yari amafaranga uri kugwa mu bwawe none. Ngo ndi ku Wa mafaranga ga mituweli. Njyewe nta mituweli, ntabyo ndi kukubwira. Nyine bagwembye ngaho. Ahubwo bakumpariye. Amafaranga ugahoze nyoko niwe nayahaye. Mu mahoro. Ariko Mu mahoro, mu mahoro. Dore cyane nanjye kwihanura kuri uriya mugore ari bundi watetse. Nyayo utari wampereza amafaranga yanjye. Nyoko arayaguha rero. Nyoko kumaze nk'ibigoryi si? Urabireba. Ntizi icyo kintu uza mwaho. Ariko wampereza amafaranga yanjye, imvura igiye kuba. Itonda, ariko amafaranga turagabona. Ntaho naba nibere mu kabari. Ntizi icyo cyuma uzana amafaranga uragabona, sopfa amafaranga. Nta bintu byanjye uranze. Itonda, ariko abo ibintu byawe uraza kubibona. Okay. Amafaranga Data ugabona. Rero washatse intambara. Wewe uri kumva? Washatse intambara, reka nze tuyikore. Reba witonze cyangwa. Njye waba unzi utari wambona. Zana isafuriya hariya. Cyangwa kuvuga ngo zimyiza imiriro, urampereza amafaranga ganje, ntabwo urampa. Unzimirije umuriro cyangwa? Urampereza amafaranga ganje, ntabwo urampa. Nyine mbese kuyemo ishati kugira ngo nyereke ko uri umusore, unzimirije umuriro. Urampereza amafaranga ganje, ntabwo urampa da. Nyine uzi ukuntu awucana. Da. Nyine. Geza ku ishatsi ye kuko amafaranga data aragajanye. Amafaranga. Nuwe data araya, urayasinyiye, uragajanye, warakoze. Sinakubwiye ngo Amafaranga ganje ntabwo urampa. Oya, uri kuntu naraho ako mafaranga kugira ngo Nanjye nusohoka mw'iyi nzu utagampaye, umenye ko ugiye kumfungira. Ngiye kugukubita. Nyine ugiye kumfungira. Ngiye kugukubita. Nyine ugiye kumfungira. Muba muretse we, muba muretse, muba muretse. Wirezemo ibiki? Wirezemo ibiki? Oya, nimba uri ari uko u Rwanda uvuge rwose, njye nakubise Doniyeni, urukumva? Muba muretse, muba muretse. Ibyo kwirirwa uri kwikakasa si ni ibiki? Uraganda imasuri. Ntawe tuzicishije uru rugi wawe. Ewe data we! Rwose amafaranga yanjye, dampa amafaranga. Uzabaze. Jya mu nzu, jya mu nzu, mpa amafaranga ganje, mpa amafaranga ganje. Sura kureba, sura kureba, sura kureba nyine, sura kureba, sura kureba. Ariko Yewe data we, sha warishe, ni ukuri amafaranga ndagaguha. Yewe data we, yewe data we, yewe data we, Mungu wanjye nani uranyishe. Ariko waba n'umwana wishe. Yewe data wa wandeka gasuma gasuma, uranyishe. Ariko da. Gasuma uranyishe, gasuma uranyishe. Ariko ntawe uracika. Gasuma uranyishe. Amafaranga yanjye. Gasuma uranyishe. Ariko we. Gasuma uranyishe. Amafaranga yanjye. Reba n'ibiki, subimenye, subimenye. Reba umuceri w'abantu uragumenye. Subimenye. Amafaranga yanjye. Oya, bino bijyanye biramba. Reba ukuntu ngize, reba ukuntu ngize, ngaho reba ukuntu ngize, sishaka amafaranga gawe. Mpereza amafaranga yanjye. Ewe data we, ninjye wabyaye. Rwose. Habaye kubyagarara, ewe data we. None. Iki rero zinaturiye, uranara umuceri umenye hariya. Ariko shefu yambwiye ko wasinye 15,000. Cyabura. Wampereza amafaranga. Nta ntoki wariye, nta nyanya umaze kurya, umuceri gura rwandaje. Ewe data we, niko nabiguzemo. Ugiye kumbwira ngo ibihumbi byose Ubu sitwari kurya umuceri muri runo rugo, ewe data we. 5000 bihaje umuceri. Ewe uri umugome, uri gasuma, ewe data we. Nyuma y'imyaka uhasha umuceri, imyaka 10 nta muceri tujya, urahasha umuceri. Ewe uri imbwa, uri imbwa, uri imbwa, uri imbwa. Sha, ariko dawe wari wambona Ewe ubundi. data we. Yego, ntacura ndi kubyemera, uhasha umuceri, ariko si none mba uhasha umuceri. Ayiwe data we, bakobwa bakowe we. Ubwo da. Yewe, yewe, yewe. Ukuntu Mbega urupfu ngiye kuzapfa ngo mfite umusore itu karindagira. Ibishyimbo byawe ngiye kubinyuramo. Yewe, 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 nubwo unyishe ntabwo ari bikeya we. Kaze ndebe. Ye. Ndakubwiye ngo wayobye, ati iyi ni iyihe mbuto ra? Ni iyihe? Iyi ni iyihe mbuto? Nta n'ibyo bishyimbo byanjye nabyiye kugurisha. Ariko uri mu biki? Ngaho unyumvire, ngaho unyumvire, ariko nari ushaka gupfa, Gashuma, nzakwice Utajya kuko urigira umuntu w'umuhanga we. Uri umugabo, nzakwice. Utajya urigira umuntu w'umuhanga nubwo. Ngaho hamagara. Wagize. Hamagara none ndebe urabikura, wenda munyicira aha. Sawa. Mwende munyice. Alo. Ndavana napfuye. Komera kanyagwe. Niwe ugiye kubigurisha. Nibyo ejo bundi si wabimuhaye. Umva. Ca. Nibyo ejo bundi niwe wabijanye. Mfite imari. Umva rata. Ndakubwiye ngo uragera muri runo rugo cyane ushaka intambara. Urarigura? Ntabyo ari kukubesha. Mbizane. Ngava muha none. Baremeje. Oya ntabyo kubijana. Nakwihanganiye. Ko bemeje wa da. Uri kureba? Uri kureba? Da. Ndakubwira ngo urakingura. Ndakubwira.